Haleluya. Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru. Shima Imana ko Imana yemeye ko twongera kubona aka kanya kugira ngo dukomeze inyigisho twatangiye, inyigisho ikomeye, inyigisho cyane cyane iriho igirwa impaka muri iyi minsi, n'inyigisho ikimenyetso cy'inyamaswa. Nifuje ko rero Imana yadufasha kugira ngo muri iri jambo Imana ibashe kubana natwe kandi ibashe kunyobora kugira ngo ibyo uvuge byose bibashe gufasha abera. Ndasaba rero ngo namwe bene data n'abashiki bacu ba muri impande zose abazabasha kunyumva, namwe bisaba ko mugerageza gushakisha nk'uko bene data b'Iberoya, nubwo mumva ko ndanga ibitabo bitandukanye kugira ngo mbashe kureberamo umucyo w'ibyo mbavuga, uko ikintu gihinduka kuri iyo koko abantu bagenzuye bagasanga ko ibivugwa koko ari ukuri. Ndasaba rero ngo ubwo tugiye gutangira inyigisho ikomeye, ni inyigisho ikomeye ngira ngo nabanje kuvuga ku by'inyamaswa kugira ngo bibanze kumenye ko ni ikimenyetso cy'inyamaswa, kandi inyamaswa twamaze kwisobanura tugaragaza ko ari ubwami, twerekana ko ari ubwami bune. Ibyo ngira ngo twabivuze kenshi ko mbere na mbere hari ubwami bw'i Babylone, kandi duhera igihe nyine Daniel yahanuraga. Hari ubwami bw'i Babylone, hakurikiraho ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, hakurikiraho ubwami bw'Abagiriki, hakurikiraho ubwami bw'Abaroma. Ngira ngo ikintu navuze gikomeye cyane nuko ubwami bwose bwagendaga bavuga uwabaga buhagarariye, ariko bigeze ku bwami bwa Roma byo ntibamuvuga kuko agomba kugaragara. Murazi ko hari abami bagiye bakomera, murazi ko muri Roma kuko ntabwo ari bavuzwe, ngira ngo hari abami bagaragaye, ngira ngo n'igihe Yesu yagaragaraga. Murazi ko hari umwami Augusto, murazi ko yari umwami wa Roma ariko ntabwo ari wavuzwe. Murazi ko hari ba Nero babashije gukora ibikomeye ndetse barimbura bera cyane, baba bami bakomeye, ariko ngira ngo mujye munamenye n'icyatumye Nero arimbura bera cyane, nuko Nero yari yamaze kuyoboka idini y'Abayuda n'umugore we, kandi muzi ko abantu barwanyaga abakristo cyane bari Abayuda. Ndumva ko ntabwo ari we bavuze, ariko nuvuga ngo nk'uko navuga muri kibwirizwa nabwirizaga nerekana icyo giti, ku giti ari umuntu, uwo muntu uzakomera ku buryo isi yose izaba yose imuyobotse, ku buryo abami yo mu isi bose bazaba bwose bamwikubita imbere, ku buryo ubucuruzi bwose buzaba muri biganza bye, ku buryo amadini yose azaba ari munsi y'ibiganza bye, ari munsi y'ububasha bwe, ku buryo abari mu isi bose bazaba bari munsi y'ubushobozi bwe, usibye abana b'Imana gusa batoranijwe bazasohoka muri Babylone nk'uko navugaga. Ndagira ngo rero muri aka kanya ubwo ngiye kuvuga cyane cyane ko ikimenyetso cy'inyamaswa, biragaragara ko bisaba ko umuntu abanza gusobanukirwa iyo nyamaswa. Ngira ngo urumva ko nta hantu byabihuriye n'urukingo rwa corona, ntaho byabihuriye n'ikindi, kuko ni ikimenyetso cy'ubwo bwami, kandi ubwo bwami ntabwo ari ubwami Amerika, ntabwo ari Uburusiya, nubwo ari igihugu gikomeye, ntabwo ari Ubushinwa, ntabwo ari Ubwongereza, ntabwo ari Ubufaransa, ahubwo ni ubwami, ubwo bwami bwose baze kuvuga ubugaragiye. Ngira ngo murazi ko abami bo mu isi bose bafite ubwami bikubita imbere, nabuvuzeho, kandi murazi ko twavuze ko ni ubwami bwa Roma ariko mu yindi shusho, mu yindi structure. Nuvuga ngo ubwo bwami nanone bukuriwe n'umuntu. Ibyo ngira ngo ntekereza ko murabizi ko ari umuntu mwisi uvuga icyo avuze cyose kikemerwa, utavuguruzwa, ufite ibwiriza rye ntivuguruzwa. Nibyo neza twita ubwami. Ngira ngo abantu bagerageza no kuvuga ko ubwami bukire, ariko njye nsanga ko ubwami ntibukire, kuko ubwami ntabwo bwabaho. Nubwo hari ibihugu bisa n'ibifite abami,
ariko ugasanga bifite n'inama za parlement, bifite abaminisitiri bicara bagashyiraho amategeko. Ariko mu bwami, ahantu hari ubwami, ni ukuvuga ngo icyo gihe nta demokarasi, ahubwo umwami niwe ugomba kuvuga icyo avuze cyose kikemerwa. Niyo mpamvu no muri Kristo Yesu Kristo ntabwo nta demokarasi irimo ngo hari ibyo yavuze tugende tubihindura, twicare tuzi turabihinduye. Bavuga ati birakwiriye ko umugore atabwiriza anyuze, kandi nawe yarabikoze. Kugira ngo murazi ko igihe yatoranyaga abigishwa be bazavamo intumwa, ntabwo yananiwe gutoranyamo, kandi bashiki bacu yakundaga, ndetse banamukundaga cyane, banamukurikiye, ndetse baba n'intwari. Nakunze kubivuga, bagaragara. Murazi ko n'igihe yari yapfuye nibo baje kuvuga inkuru y'uko yazutse, ariko ntabwo yigeze abatoranya nk'uko kugira ngo bazagira ubukozi, bazagira za minisiteri. Nuvuga ko uyu munsi abantu bashobora kwicara batari ko nabo barashoboye. Abagore barashoboye, bashobora kuba minisitiri, ashobora kuba na perezida, ashobora kuba na umusenateri, ntacyo atakora. Ariko hari ikintu Imana yavuze ko atakora, biri mu Mana. Ngira ngo mbajije ngo kuki, si uko umugore atavuga, si uko umugore atasoma Bibiliya, si uko umugore, ariko Imana yabimubujije. Hari impamvu, njyandi impamvu yarayisobanuye. Murazi ko muri Timoteyo yarayisobanuye, avuga ati ntabwo ariwe wabanje kuremwa, ahubwo habanje umugabo kuremwa. Ukuvuga ngo umugore, nimusomye context nyamara murabizi ko hari impamvu zatumye Imana imubuza. Kuko umugore bwa mbere yigishije, habaye ikibazo mu bustani bwa Edeni, azanye guhishurirwa, akuzaniye Adamu, habaye ikibazo. Ariko umunsi abantu baricara bakagira ibintu bahindura, bagahindura umubatizo batari ko turabona abantu. Birakwiriye ko twashyira amazi ku gahanga, ariko mu gihe kubatizwa ari ukwibizwa mu mazi. Ariko si ukwibizwa gusa, hari n'izina ryambazwa, izina rya Yesu Kristo. Ndatekereza ko abantu bagiye bagenda bahindura, bagatekereza ko mu bwami bwa Kristo harimo guverinoma. Nta guverinoma ibamo, nta parliament ibamo, abadepite bicara bagahindura, ntabwo habamo abasenateri bicara bakagira ibyo bahindura. Ni ukuvuga ngo ni ubutegetsi. Yesu icyo yavuze ntigisubirwaho, Yesu icyo yategetse nta wundi muntu ufite icyo yongeraho. Kubizera nuko tubifata, Bibiliya nuko tugomba kuyakira, kubizera. Ariko murazi ko hirya no hino abantu bagenda bahindura. Murazi ko Yesu ari mu isi, yamaganya abantu bacururizaga mu nzu isengerwamo, ariko uyu munsi abantu barabikora, nta n'icyo babyitayeho, kubera ko nyine abantu bagenda bahindura. Murazi ko yavuze ko nta muntu ukwiye kuba mukuru ngo abe umuntu uri mu nzego zo hejuru. Yavuze ati ushaka kuba rwose mukuru amere nk'umwana mutoya. Kandi ajya kuva no mu isi, abantu iteka bashaka ubukuru, batangiye kujya impaka z'ubukuru. Ndashaka kwerekana ko ibyo byose nibyerekana ko Yesu Kristo icyo yavuze kigomba kubihame. Kugihindura ni ubusambanyi, nibyo twita ubusambanyi bwo mu buryo bw'umwuka, iyo uhindura iby'Imana yavuze. Ndagira ngo twihuse ntangire mbereke cyane turebe ikimenyetso, duhereye na kera mu isezerano rya kera, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza no kuyishyirwaho ku ruhanga. Iyo mvugo yari ihari, ariko ari imvugo y'umwuka, ku buryo Abisirayeli bayifashe mu buryo bw'umubiri bagize ibibazo. Reka dusome mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Turasoma duhereye mu Gutegeka kwa kabiri, duhere mu bice 11, duhere ku murongo wa 18. Ndumva ko niho twahera. Nuko mubike amagambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo bwanyu, muyahambire ku kuboko yanyu, ababere ikimenyetso, muyashyire mu mpanga zanyu hagati y'amaso yanyu. Mujye muyigisha abana banyu, mujye muyavuga mwicaye mu mazu yanyu, nuko mugenda mu nzira, nuko muryamye, nuko mubyutse. Kandi muzayandike ku nkomanizo z'amazu yanyu no ku byugarira byanyu, kugira ngo iminsi yanyu igwire,
mwe kugira iminsi yanyu kugira ngo iminsi yanyu igwire, kugira ngo iminsi yanyu igwire mwebwe n'abana banyu mu gihugu Uwiteka yarahiye basekuruza banyu ko azabaha, ihwane n'ijuru riri hejuru y'isi. Reka dusome mu bice nanone 6, duhere ku murongo nanone duhereye ku murongo ndumva twahera ku murongo wa 9, ku murongo wa 9. Uyandike ku nkomanizo z'inzu yawe no ku byugarira byawe, Uwiteka Imana yawe. Umurongo twahera ku murongo wa 7, ujye ugira umwete wo kwigisha abana bawe, ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe, nuko ugenda mu nzira, nuko uryamye, nuko ubyutse, uyahambire ku kuboko kwawe, akubere ikimenyetso, uyashyire mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe, uyandike ku nkomanizo z'inzu yawe no ku byugarira byawe. Turasenga. Uwiteka Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana iriho, Mana yacu, Mana yumva kandi Mana isubiza, Mana ya byose kandi imenya byose. Mwami, uyu munsi ni udasanzwe kuko tugiye kureba inyigisho ikomeye, ni inyigisho iteye urujijo abantu, ni inyigisho iteye impaka, ni inyigisho abantu benshi batekereza Mwami ikomeye ndetse bakayivuga uko bashaka, ariko ni inyigisho ifite inkomoko. Mwami, tuzi neza yuko uhereye mu isezerano rya kera wasabaga abantu ko bagira ikimenyetso, bakakigira ikimenyetso ku kiganza, bakagira ikimenyetso mu ruhanga, kandi icyo kimenyetso kikaba kigaragaza Mana ikomeye ko bubashye ijambo ryawe, kandi bakarishyira mu bikorwa, bakaryizera, rikababera rikaba mu mitima ndetse no mu minwa no ku munwa wabo. Mwami, ndasaba ngo data uyu munsi ubashe kwigaza no kwishikira no kwerekana, ubashe kuvugana natwe, uduhire wigaragaze wishe icyubahiro, byose bugushaka no kushima. Nsabye shima kandi mpimbaza n'izina ryawe rikomeze kwitwa Imana yacu. Amina. Imana ibahe umugisha. Ndumva ko aya magambo ni amagambo yumvikana, ni amagambo cyane cyane ndagira ngo mvuge ku kimenyetso. Ahangaha mu ndimi zindi tugiye mu Gifaransa, tugiye mu Cyongereza, tugiye no mu Giswahili, ntabwo havuga ngo abe ikimenyetso, ahubwo abe nk'ikimenyetso. Bibe ngo nukora ibyo, niwumvira amategeko y'Uwiteka, nuyashyira mu bikorwa, bizakubera nk'ikimenyetso ufite ku kiganza cyawe, kandi bizakubera nk'ikimenyetso ufite mu ruhanga. Ibyo ni imvugo y'umwuka, iyo ni imvugo y'umwuka. Ngira ngo no muri Israel hari abantu bagerageje kubifata gutyo, bakazajya bafata amategeko bakahambira ku kuboko, abandi ndetse ngira ngo nzayibereka bakashyira mu ruhanga, bagakora ku buryo umuntu ashyira hagati y'amaso, ariko ibyo ntabwo byatumiraga, ntabwo byagaragazaga ko uyumve, nubwo bihambira uryo, ngo byari ibintu bigomba gukorerwa mu mutima. Niyo mpamvu yavuga ngo amategeko, ngo nigeze nsoma umurongo muyumve neza, mwumve neza muri 11 aho ngaho, nuko mubike amagambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo bwanyu, muyahambire ku kuboko, ku maboko yanyu, abere ikimenyetso. Mu izindi baravuga ngo abere nk'ikimenyetso, abere. Tugiye mu Gifaransa ni kwavuga, tugiye mu Cyongereza ni kwavuga, tugiye mu Giswahili ni kwavuga, abere nk'ikimenyetso. Ndashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko ayo mategeko n'amateka, nk'uko navuze mu bibwirizwa bya mbere, navuze ko hari amategeko, hari n'abibeshya, abatorero yibeshya ko nakomeje ibyo bintu kubirwanya. Ntabwo amategeko y'Imana ari 10. Amategeko y'Imana yari menshi, kandi akaba n'amateka menshi. Nuvuga ngo ibyo bintu tugiye kubireba, ayo mategeko y'Imana kuyabara ko uretse ko yari afite ay'ingenzi, nge mbyita itegeko, navuga ngo ni itegeko nshinga. Itegeko nshinga yari amategeko 10, ariko noneho tuguye ku mategeko 10 hari n'andi mategeko, amategeko menshi. Hari amategeko
y'uburyo bwose, nk'uko no muri iki gihe hari amategeko yo mu nzego zose, hari amategeko murazi ko n'ubu ngubu amategeko ushobora gusanga y'imbonezamubano, ushobora gusanga amategeko y'ubushinjacyaha, musanga nk'uko hari amategeko menshi ashinja ibyaha. Umuntu niba yamenye undi ijisho, ubwo ni ukuvuga ngo nawe amwe n'ijisho, aya mategeko yarahari. Hakaba n'ayo mu mbonezamubano, amategeko mbonezamubano yarahari, yari menshi. Ariko hakaba n'amateka nayo yari menshi cyane. Ni ukuvuga rero ngo umuntu washoboraga kuyabika mu mutima, akayabika no mu bugingo bwe, ntabwo ari ku minwa, ahubwo amategeko yayabitse mu mutima, yayabitse no mu bugingo. Ni ukuvuga ayo mategeko yahindutse ubuzima, amategeko n'amateka byahindutse ubuzima. Icyo gihe uwo muntu yasaga naho afite ikimenyetso cyayo ku kiganza n'ikindi mu ruhanga. Bishaka kubusobanura iki? Bishaka kuvuga ko niba amategeko y'Imana n'amateka y'Imana ari mu mutima wawe, abitswe mu mutima wawe, abitswe mu mutima wawe, cyane cyane murazi ko bagiraga n'ibitabo yanditsemo. Ariko noneho ntabwo Imana yavuga ngo niba utunze igitabo cy'amategeko, aya ni igihe amategeko uyabitse muri wowe. Hari n'icyo kibazo bagize Abisirayeli, barananirwa, baratsindwa. Imana isanga ko ari ngombwa kugira ngo noneho ishake uburyo bushyashya bwo kugira ngo amategeko yayo n'amateka yabike, noneho iyabike muri twebwe ikoresheje umwuka wayo, yandike mu mitima yacu kandi yikuvamo. Ubwo ni isezerano rishya. Isezerano rishya ni amategeko n'amateka. Noneho Imana itakidusaba ngo tuyabike, ahubwo ubwayo umwuka w'Imana akaza agatura muri twebwe, akadushoboza gushyira mu bikorwa amategeko n'amateka. Ngira ngo amategeko n'amateka aravuga ati abo ubuzima bwayo muyabwire abana banyu, aho mwicaye muyaganire, mu rugendo mugenda mujye muyavuga, muyashyire ku nkomanizo, ku nkingi, muyashyire ku bintu mwugariza. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwanyu bube ari amategeko n'amateka. Ni ukuvuga ngo ibyo bisaba, ni ikintu kigaragaza kumvira. Ngo Imana yifuzaga ko abantu bakumvira Imana mu bintu byose, bakumvira Imana mu bintu byose. Ibyo bigasaba ko mu kumvira Imana, ikintu cyose Imana yavuze, umuntu icyo akora cyose kureba niba ari icyo Imana yavuze, yajya yibuka. No kuvuga bishaka gusobanura ngo amategeko y'Imana n'amateka. Nuvuga ngo igihe cyose Abisirayeli murazi ko bari bafite mu nyandiko kandi bagomba kuyitondera. Nuvuga ngo mu byo bakora, ikintu cyose Isirayeli yakoraga, ngira ngo abantu bakunda kubigira n'abagenzi bacu b'Abisilamu. Murazi ko Abisilamu ni abantu akantu kose bababwira ko hari ikintu Muhammad yakavuzeho, akantu kose k'ubuzima bwabo, niba ari imirage kuraga abana, niba ari ikintu cyose bavuga bati dufite ikintu Muhammad yakivuze. Ariko abakristo nabo ntibibuke ko nanone nabo ibyanditswe biraho biri clear ku kintu cyose Imana cyose gifite aho cyanditse, gifite ikintu ijambo wakwishingirizaho. Kuko ndagira ngo babwire, niba Imana izaca urubanza rw'ikintu yatanze, kandi ikintu yatanze cyose yakinyujije mu byanditswe. Ni ukuvuga ngo Imana ntishobora kuzacira urubanza ku muntu ku kintu itigeze yandika, ku kintu itigeze yandikisha ngo gishyira mu byanditswe byera. Iyi Bibiliya, ryaba isezerano rya kera, ryaba isezerano rishya, nibyo rizaducira. Ni ukuvuga ngo Imana izacisha urubanza iri jambo ryayo, kuko iri jambo ryayo ni iry'Imana yatanze. Kandi murabizi ko mu gihe runaka, ngira ngo nabibwirijeho, buri gisekuru cyose buragifite uzagicira urubanza. Ngira ngo navugaga ko nimbereka uburyo urugendo rw'Abisirayeli bava mu Misiri, gusohoka kwa mbere no mu gusohoka kwa kabiri, gusohoka kwa gatatu. Tekereza ko abantu bose mu gihe cyo gusohoka kwa mbere, abantu bagomba gucibwa urubanza n'ijambo Imana yahaye Mose. Mu gusohoka kwa kabiri, abantu bagomba gucibwa urubanza n'ijambo Imana yanyujije mu kanwa ka Kristo. Kuko yavuze ati iyo ntaza nta kibazo mufite, ariko kuko naje
ntaza muzacibwa urubanza kubera ko ijambo narizanye. Nanone ku mahanga murazi ko mu gihe cya Paul, murazi ko Paul ataraboneka no mu murimo. Nanone aho mu gihe cya mbere ya Paul bazacibwa urubanza bashingiye ku by'intumwa zigishije, no kuvuga ku by'intumwa izo 12 zigisha, kuko Paul murazi ko yize nyuma yazo, kandi abo bari bafite ubutumwa ku miryango 12 y'Abisirayeli. Ngo Imana nijya gucira urubanza Abisirayeli mu gihe nyuma yo gusokwa kabiri, Imana izahera ku butumwa yahaye za ntumwa 12. Noneho ku banyamahanga, noneho Imana nijya gucira urubanza izakoresha, izashingira ku ijambo Imana yatanze, ikaritanga mu bisekuru bitandukanye. Iryo haye Paul, mu gihe cya Paul bazacibwa urubanza bakurikije ubutumwa Imana yahariye Paul, yari haye Paul. Aho mu gihe cya Irene bazacibwa urubanza bakurikije ubutumwa Imana yahaye Irene. Aho mu gihe cya Colomba, nuko mu gihe cya Marite, nuko mu gihe cya Luther bazacibwa urubanza bakurikije ubutumwa Imana yahaye Luther. Aho mu gihe cya Wesley cyubyutse bwo kwihana, ububyutse bwa Protestante, nabo bazacibwa urubanza bakurikije ubutumwa Imana yari yatanze. Nanone mu gihe cyacu uyu munsi murazi ko igihe cya Pentecote, nanone bazacibwa urubanza Imana ishingiye ku butumwa Imana yatanze. Ariko mvuga uyu munsi ni ubutumwa bukomeye bwo gusohoka abantu bagasohoka muri Babiloni, sohoka mu madini. Ariko abantu bakunda idini, ikintu namaze kubona abantu bakunda idini, nubwo idini ribatabara, nubwo rikoresha uburetwa. Murazi ko njya nibuka igihe Abisirayeli bifuzaga umwami, nibuka ko Imana yabwiye Samuel, nibareke nubwo bamwifuza, uwo mwami bifuza azabakoresha uburetwa, azatwara abakobwa babo, azatwara ibikingi byabo, ariko turamushaka. Ntekereza ko uyu munsi amadini, ngira ngo urebye ibintu abantu batanga mu madini batekereza ko bakora umurimo w'Imana, insengero bakazikomeye, ibitangaza bakora ibintu, ariko abantu bazi neza ko ibyo barabikora, bazi neza ko ababayoboye arabariganya, abayoboye bazi neza ko mu by'ukuri gusa n'idini ryacu, n'itorero ryacu, abantu bagakora batyo, ariko bazi ko ibintu bitagenda neza. Ariko Imana ishimwe cyane ko Imana yaduhamagariye gusohoka. Uyu munsi ntabwo tubwiriza idini, nta nubwo tuvuga ngo muyoboke ibuna, turavuga ngo abantu bagaruke ku byanditswe byera, bagaruke ku byanditswe byera, kuko ikimenyetso hano kirimo kivugwa. Ndabireka Abisirayeli bagerageje bakambara ikintu mu ruhanga, abandi bagerageza gushyira mu kiganza, ariko icyagaragaye baratsinzwe. Kandi byari binakomeye kugira ngo ahantu uri uvuge abana bawe, ugire ibyo ubabwira. Uyu munsi ngira ngo hari ibibazo bikomeye, ntacyo dufite kubwira abana bacu mu ngendo tugenda, nta jambo dufite. Ijambo ry'Imana ryakabaye aho uri, aho ukora, aho wicaye, ubuzima bwawe bukaba ari ijambo, ku buryo iryo jambo Imana izacisha urubanza nawe uzakira, kuko nawe wararitangaje n'ubuzima bwawe. Ariko nanone ushobora kugenda ubwira abantu ariko atari ubuzima, ritabitse mu buzima bwawe, ritabitse mu mutima wawe. Ndagira ngo mbashe kubabwira ko cyane navugaga ikintu cyo kumvira. Ngira ngo murebye hano mu Befeso ibice 5, tugasoma ku murongo wa 22, handitse ngo ijambo ryo kumvira, murebye handitse ngo bagore mugandukire abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore, nkuko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, abariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Abagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira, ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Ndagira ngo amagambo mu itorero
ngira ngo abantu iyo bashyingira bakunda gukoresha amagambo bagore mugandukira abagabo banyu, ngira ngo musomye amagambo, ni amagambo akomeye, ngira ngo mwitonde cyane. Ongeye gusubira kuri uwo murongo, ongeye gusubiraho, ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Ni ukuvuga ngo iki? Niba itorero rigandukira Kristo, itorero rigandukira Kristo ni iryubaha ijambo ryose Kristo yavuze, uhereye ku Mana bwe, rikizera ko ari we Mana yaje ikambara umubiri, rikizera ko agakiza kabonerwa mu batizo, kwibizwa niko yavuze. Ntabwo yavuze ngo bazatonyangiza utuzi ku gahanga, ahubwo ni ukubi itorero rwose riganduka muri byose, ritagandukira abakuru b'itorero, ritagandukira umuntu wa konsile ibyo yemeje, ritagandukira abantu bicara bagafata ibyemezo, ahubwo itorero rigandukira ijambo ry'Imana. Iryo torero rigandukira ijambo ry'Imana riba risa n'irishyizweho ikimenyetso, riba risa, abo bantu baririmo baba basa n'abafite ikimenyetso ku kuboko, bakakigira n'iki no mu ruhanga. Kubera iki? Kubera ko amategeko ya Kristo yabaye ubuzima bwabo, ni ukuvuga ngo ndashaka kuvuga ko icyo kimenyetso mu by'ukuri murabona ko nahereye mu itangiriro, mu gitabo mpereye mu isezerano rya kera, ariko nzakomeza nerekana noneho no mu isezerano rishya mu byahishuwe, kuko niho ngomba kuzagira nkabereka ko ikintu gikomeye cyane kumvira ijambo ry'Imana, gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana, kuko ku kuboko bisobanura ko urimo ushyira mu bikorwa iby'Imana yavuze, ariko noneho mu ruhanga bisobanura ko uzirikana wizera iby'Imana yavuze. Ni ukuvuga ngo ibyo wabikoze bikubera ikimenyetso. Ndashaka kubabwira itorero rigandukira Kristo, uyu munsi ikibazo gikomeye ni nacyo mubona ko kibaye ikibazo cy'uko abadamu bananiwe kugandukira abagabo babo, nk'uko itorero rigandukira Kristo. Ariko nanone abagabo nabo bananiwe ikindi kintu, gukunda abagore babo nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga iki? Mu by'ukuri ugiye kureba umugore ni ukwihanganirwa. Urabona ko tugiye kureba mu itangiriro tukareba buriya Eva ajya kurimbuka, ariko kubera ntiyagomba kurimbuka kubera ko hari Adamu, kandi yari urubavu rwa Adamu. Byabaye ngombwa ko imbabazi z'Uwiteka ziboneka kubera Adamu, kubera ko Adamu nimwitegereza neza, nimureba muzasanga ko yashobora kwitangira Eva, nk'uko Aburahamu byagenze kuri Sara igihe yavuga ati yasetse, nanone yahise yenterevona kubera ko umugabo ukunda umugore yifuza ko atarimbuka, yifuza ko atajya mu bibazo, yifuza ko urwo rukundo rushobora kwemera ko n'amakosa n'intege nkeya rwose zikihanganirwa. Nibwo Imana isaba abagabo ko bakunda abagore babo, ariko n'abagore Imana ikabasaba ko bakubaha abagabo babo muri byose, nk'uko itorero naryo rigandukira Kristo. Ayo ni amagambo akomeye cyane. Ikiretse umwuka w'Imana hari, nta muntu washobora gukunda umugore we. Murabizi ko biragoye kereka umwuka w'Imana kuri. Nta n'umugore wabasha guteba, birananiranye uyu munsi. Za divorce ni nyinshi, zishingiye kuki? Zishingiye ku ibyo bintu. Ntabwo umugabo ntakunze umugore, n'umugore ntabwo agandukiye umugabo, kubera ko ibyo bintu nabyo birasaba umwuka w'Imana muri iki gihe. Ndashaka kuvuga ko kujya mu musoze, ndashaka ngo nerekane ko mu by'ukuri ikimenyetso apana gutekereza ngo hari abavuga ngo bari ku minsi ubwo abantu basenga ku cyumweru bashyizweho ikimenyetso cy'inyamaswa, abantu bagira bate. Nuvuga ngo abantu bose, mbabwire ikintu gikomeye, igihe cyose Pawulo ni wowe wese kuri ibyo binabivugaho, aravuga ati sinshobora gufata, nongeye mbasomere umurongo, ni umurongo ukomeye wo mu Bakorinto ibice 6, umurongo urakomeye cyane,
imirongo yose ikomeye, ariko bitewe n'aho tugeze n'inyigisho tugezeho tuvuga ko ukomeye cyane, kubera ko uba ushaka gusobanura ibyo dushaka kuvuga ngo kumvira. Urumva ko igihe hari ukumvira haboneka n'urukundo. Haboneka n'iki? Haboneka n'urukundo. Umugabo agakunda, umugore akubaha. Nuvuga ngo tugiye kureba hano mu bice biri umurongo wa 15 mu bice 6 Abakorinto ba mbere. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? Ntimuzi yuko ingingo zanyu ari imibiri ya Kristo, ari ingingo za Kristo? Mbese noneho ntore ingingo za Kristo, mfata ingingo za Kristo, bakozi b'Imana, bita bakozi b'Imana. Hari inshingano ikomeye cyane kumenya ingingo ushobora gufata ingingo za Kristo ukazijyana ahandi hantu. Ibyo nabyo bibaho. Ngira ngo hari abantu batabibarira, ariko mwibuke ko Baramu yafashe Abisirayeli berejwe Imana, ariko aragenda batamuki, abata mu mutego, abata mu matego w'Amowabu. Yarazi neza ko arabe, yarazi n'ibyo bazira, yarazi ko bazira ubusambanyi, yarazi ko bazira gusenga ibishushanyo, ariko abikora nkana. Impamvu icyaha cya Baramu kitazababarirwa kubera ko yabikoze nkana. Kandi reka mbabwire, umuntu umwe ashobora koreka itorero. Umuntu umwe ashobora koreka itorero. Abandi mukagerageza mugasigara mujya turimo turazanga turabera, ariko wa muntu igihe abajyana kuko arabate ngiye mfata ingingo za Kristo, mfata ingingo za Kristo. Mbese noneho ntore ingingo za Kristo, nzihindure ingingo za maraya? Ntibikabeho. Nimuzi yuko uwifatanya na maraya abaye umubiri umwe nawe, kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Ariko uwifatanya n'Umwami Yesu aba abaye umwuka umwe nawe. Bishaka kuvuga iki? Bango ndashaka kuvuga cya kimenyetso rero, niba mushaka gutinya ikimenyetso, ugomba kureba niba uri umukozi w'Imana, ugomba kureba aho watwaye itorero. No, ese intego yawe ni ukurifatanya ni ukurihuza na Kristo, kugira ngo rigire umwuka umwe na Kristo. Ntabwo ari ukugira ngo bavuge Kristo, ahubwo ni ukugira ngo babe umwuka umwe na Kristo. Umwuka umwe na Kristo ni ijambo rikomeye cyane. Niba ngo ushobora gukora ibyo bintu ngo itoro ryawe ribe umwuka umwe na Kristo, igihe nawe umwuka wa Kristo atari muri wowe. Abango ntibyashoboka, bisaba ko nawe ubanza kwakira umwuka wa Kristo kugira ngo abana b'Imana nabo connect, ubahuze nabo na Kristo ku buryo bahinduka umwuka umwe nawe. Murabyumva? Ariko nanone hari abandi bakozi nanone ufata za ngingo za Kristo cyangwa zashaka kuba ingingo za Kristo, ahubwo akajya kuzihuza na maraya. Paulo yarebaga ku mwuka wa maraya watangiye. Uyu munsi nahoze mu kibwirizwa cyawe nabivuzeho ko ubu ngubu noneho maraya ari kumugaragaraho, kandi n'abakobwa be nkuko byanditse mu byahishuwe 17, abakobwa be n'amatorero. N'amatorero nabigishaga, n'amatorero yaraho. Ariko uyu munsi ubu noneho turiye aya matorero yatandukanye n'ijambo ry'Imana. Ibyo mwizeraga mbere, ibyo mwari muhagazeho, ibyo mwahamyaga, kubera imbaraga za maraya mujya mukabireka, mukabivaho. Ibyo mwahamyaga ko bizira, ibyo mwahamyaga ko mutizera, abantu bakagenda banamura. Ariko mugenda mugana he? Mugana kwa maraya. Maraya nta kintu bisobanura. Ni itorero ryose ritajyahagaze ku byanditswe byera, riba ryafashwe n'umwuka wa maraya. Kumwe na Kristo ni igihe umwuka wa Kristo, ni igihe iryo torero ryemera kuyoborwa na Kristo, ritemera kuyoborwa n'abantu. Nkuko ndimo mvuga, nanjye simfite ubushobozi, simfite uburenganzira bwo kuyobora itorero. Itorero ni irya Kristo, ngo hari mu mutwe wa Kristo itorero, ku mutwe wa itorero ni Kristo. Cyangwa ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Ndashaka kugira ngo mbabwire ngo murazi ko abantu iyo binjira muri ecumenisme hari akantu bemera, bakemera ko hari umuntu wabaye umutwe, hari umutwe w'itorero, ariko ntibavuge ko ari Kristo, ahubwo hari undi muntu wabaye umutwe w'itorero.
ibyo birangiye mwamutandukanye n'umwana mwamubahemara itorero bahemara abaririmo bose ko Pawulo yabitinyaga abo bashyizweho ikindi ikimenyetso kuko hari ikimenyetso kinyamaswa hakaba ari ikimenyetso cy'Imana. Ikimenyetso cy'Imana birazwi n'umwuka wera, ikimenyetso cya Satani birazwi murazi ko no kwifatanya n'ibintu bidahura n'ijambo ry'Imana. Icyo gihe namwe mugirwaho n'umwuka wa Antikristo. Ngira ngo ibyo ni ibintu bigomba gusobanuka neza. Nzakomeza, ntaho bihuriye n'inkingo za corona, ntaho bihuriye no gusenga ku cyumweru, ntaho bihuriye n'ibindi byose, ahubwo ni igihe cyose abantu bataye ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Turagushimira Imana ikomeye mutanga bugingo Yesu Kristo, Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana umwana w'abahanuzi, Mana yacu. Turasaba ngo udushoboze mu gihe nk'iki Mana ikomeye, udushoboze kubaha ijambo ryawe, udushoboze kurishyira mu bikorwa kugira ngo tubashe gushyirwaho ikimenyetso cyawe ari wo mwuka wawe. Noko bidukoreye kubw'ubuntu bwawe, bidukoreye kukuri Imana yo kwizera kandi yo kwiringirwa. Tugirire neza mu gihe nk'iki nsabye shima nzireze kutwumva kandi ugiye kudusubiza, ugiye gushyira ikimenyetso ku ntore zawe kandi benshi bamaze kugifata, hari n'abandi bagiye kucyakira. Ariko none Satani nawe harabakiriye hari n'abandi bagiye kucyakira, kuko data Imana tuzi neza yuko ibyo nibyo bigomba gusoza ibihe by'abanyamahanga bigasoza isi. Mwana turasaka ngo bikore kubw'ineza y'urukundo rwawe, ugendera abera bose, ugendera abana bawe, abagiye kure bagarure, abagiye kwifatanya n'amarayi bakureyo niba ari abana bawe. Waravuze ngo ubwoko bwanjye nimusohoke muri Babiloni. Biduhe nk'impano, saye dushima kandi imbaza n'izarye ku Kristo Mwami wacu. Amen.